Hello guys, welcome to our channel Nyurwa Family TV Show. Turabakunda cyane, murabibona ndi mu rugo, ndi mu kazi, ariko turi kwitegura kujya muri party y'umwana wa mukuru wanjye. Kugira vuba ngo tugende, ndi gutegura abana, noneho nanjye nitegure, mudukurikire maze turebe ukuntu ibintu biri buze kugenda, biri buze kuba show, biri buze kugenda neza cyane. Murabona abana bamaze kubakarabya, ngiye kubategura, noneho ubundi duhite tugira vuba, duhite ducaho. Guys, murabibona, murabona ko twiteguye, ubu tumeze neza. Murabibona bateguye abana, niteguye, tugiye mu gaparty, agaparty, tugiye muri party. Ubwo turabereka, mukomeze mudukurikire, turabereka ukuntu biri bube bimeze, ari bube ari show. Murabibona hamwe n'aka makeup, nta ka makeup kubera turi mu zuba, turi mu zuba, nta makeup, nta makeup rwose, murabibona nta makeup ku zuba. Murabona madora marero dora. Say hi to them, sweetie. Say hi. Hi. Yeah, say hi to them. Hi, mama kobwa. Say hi, Winnie. Say hi to them. Hi. Suhuza abakunzi bacu. Wow, murabibona abana banjye babasuhuje, bari so excited, barishimye cyane. Ubwo tugiye guhita dufatiraho, ubundi tujye muri yap. Ubwo turagiye, mugiye kujya mutubona ngewe n'abana banjye. Igihe twabonye akanya tubasangize ibyo twirirwamo, uko mbagaburira, umunsi wacu ukuntu ugenda umeze. Sawa, mukomeze mudukurikire. I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Guys, murabona tuvuye muri ya party, ubu nibwo ndi kugera mu rugo. Byari show, naberetseho gatoya, byari iby'abana, twari no kugira ngo abana bakore siporo, nanjye nkore siporo ya muri summer. Umuntu aba yicariye mu nzu, kugira ngo umuntu asohoke anatembere, agorore imitsi. Ya, byari sawa cyane. Tugiye kujya tubonana, tuvugane, tuganire mbere ku munsi wacu ukuntu ugenda njye n'abana. Umupapa, umudaddy wacu ntabwo azajya akunda kuboneka cyane kubera akazi kenshi. Ubwo ni twebwe mugiye kujya mubona kenshi cyane. Nawe muzajya mumubona, ariko rimwe na rimwe. Noneho ubu ngubu, hey, agiye kuzashya, Agiye kuzashya umunsi wacu guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Tuzajya tubereka ukuntu bigenda, ngaburira abana, mbitaho, niyitaho. Tuziga byinshi. Mujye mukurikirana mwebwe gusa, mwe mujye mukurikirana gusa, hari hahiye. Dore nk'ubu mfite ibitotsi, ngiye kuryama mu kanya. Nindangiza, yes sweetie, ngiye kuryama mu kanya. None ejo nzabakorera umuti, ntabwo muzongera kumbura. Guys, I promise you, ntabwo muzongera kumbura. Hashize igihe kinini mwarambuze. Nandi gutekereza kuri plan B, ukuntu nzabigenza, ukuntu bizagenda, kubera ko umupapa wacu bitabaye ngombwa ko azajya aboneka nk'uko tubishaka. Yari plan B twatekerezagaho, ariko hagiye gushya. Bye rero, turabakunda, dusubire mu kanya.